Hello, hello again, tugaha ikaze kuri Mukire TV, aracyari Mr Sam nk'ibisanzwe. Ya, turagushimiye cyane niba warakoze subscribe, kandi niba utarakanda subscribe, uyu niwo mwanya wo gukanda subscribe kugira ngo tubane mu zindi video ziri imbere. Ya, uyu munsi reka tukubwire ku bintu byiza byo gutunga telefone zidahenze cyane, cheap smartphone. Ya, telefone zidahenze ni nziza cyane. Tugiye gusubiza umuntu watubajije iki kibazo, kandi nawe ugize aho ugira ikibazo muri iyi videwo cyangwa se ikindi kibazo ufite, watwandikira hasi muri comment tukazagusubiza. Ya, mu bintu rero bigera kuri 7 byiza byo gutunga telefone zihendutse cyangwa se zitari smartphone. Icya mbere, ngo you won't suffer heartbreaks. Ya, nk'uko mubibona rero, ku bantu batunga za smartphone, icyo bishatse kuvuga ni uko bashobora kugira ibintu by'ibibazo by'imitima, cyangwa se by'indwara z'ubuhumekero, ndetse n'indwara ziterwa na stress, umunaniro ukabije, ahanini bitewe n'uko iyo ukoresha smartphone uyimaraho igihe kirekire ugereranije n'umuntu ukoresha telefone itari smartphone. Ya, rero abantu bakoresha smartphone, cyane cyane iyo bayikoresha mu masaha arengeje ayagenwe, ni ukuvuga ngo hari amasaha yagenwe umuntu yakagombye gukoresha smartphone ku munsi. Iyo uhora uyarenza rero, uba uri umukandida wo kuba warwara indwara ziterwa na stress, umunaniro ukabije, indwara z'ubuhumekero za asima, ndetse n'indwara zo gutera nabi k'umutima. Icyo gihe uba uri umukandida. Ya, ni ukuvuga ngo umuntu udakoresha smartphone ntabwo aba ari umukandida we. Ahanini telefone ye ayikoresha ahamagara n'ibindi bintu bitatuma ayimaraho igihe kirekire cyane. Ya, cya kabiri, you can live carefree. Ya, ahangaha ni uburyo bwo kuyitaho cyangwa se kuyirinda. Ya, biba bikoroheye cyane ugereranije n'umuntu ufite telefone ihenze cyangwa se smartphone. Ya, iyo ufite telefone idahenze zitari smartphone, mu gihe byakunaniye nko kuyicungira umutekano ikagucika ikagwa hasi, ushobora kongera ukayitora ukayikoresha nta kibazo, itaguteje ibibazo byinshi. Ya, ni ukuvuga ngo kuyirinda biba byoroshye. Icya gatatu, you can use it to show anger. Ya, ahangaha rero ikintu bashatse kuvuga ni uko ku bareba filime, hari ukuntu ureba nk'umuntu muri filime agize nk'umujinya cyangwa se agize nk'ikindi kintu gitunguranye akeka ko ari kibi, ibintu afite byose akabijugunya hasi, yaba afite telefone cyangwa se ikirahuri. Ni ukuvuga ngo ahangaha nyine ni nk'ikintu kikubayeho kigutunguye cyane. Ya, iyo ufite smartphone rero, ahangaha uhita uyangiza byihuse, kuko iyo ugize nk'umujinya cyangwa se ikindi kintu kikubayeho kigutunguye ikagucika, uhita uyangiriza cyane. Ariko iyo ufite telefone itari smartphone cyangwa se idahenze, urongera ukayitora ntibigutere ikibazo. Ya, cya kane, you can play with it. Ya, mu gihe uri nko kurelakisa, wayikinamo umupira se cyangwa se n'ibindi bintu bidakomeye cyane. Ariko ugereranije mu buryo bwo gukina na telefone, si ukuvuga ko ari ibintu by'abana, ariko telefone za smartphone niyo wabona umwana wawe arimo arayikinisha cyangwa se ayinaga hejuru, ari umwana mutoya, ntabwo wakomeza kuyimurekera kuko uba uzi neza ko ashobora guhita ayimena. Ariko mu gihe hari telefone idahenze, ushobora no kumureka agakina nayo. Ya, you can play with it when you relax. Ya, cya gatanu, you get more productive. Ya, telefone rero. idahenze. Biranatangaje kuba ariyo yongera umusaruro, kuko ahanini uyikoresha icyo yagenewe. Niba ari uguhamagara, uyikoresha mu kazi baguhamagara, urahamagara, ukohereza message. Ugereranije telefone za smartphone n'izitari smartphone, izikoreshwa icyo zagenewe ni izitari smartphone, bitewe n'uko izitari smartphone zidafite ibindi bintu byinshi zikora. Ngira ngo birumvikana ku muntu wese ufite smartphone, umwanya ayimaraho ntabwo ungana n'umwanya yamara adafite telefone ya smartphone. It will make you appreciate with high end phone. Nabyo bijya kumera kimwe, uyikoresha icyo yagenewe. 7, you save money for you one true love. Ubundi muri make, ibyiza byo gukoresha telefone zitari smartphone ni uko uzikoresha icyo zagenewe, kandi ukaba utazitakazaho umwanya munini cyane ugereranije n'iza smartphone. Gusa ko umuntu uzi ko akoresha smartphone mu masaha yateganijwe, yagenwe, kandi akayikoresha ku bintu bimubyarira inyungu, ni byiza cyane. Gukoresha smartphone ni byiza, ni ngombwa, kuko no kutayikoresha bigira ingaruka nyinshi cyane tuzagarukamo muri videwo ziri imbere. Niyo mpamvu ukwiye gukoresha smartphone, ariko mu buryo bwa nyabwo. Kandi dushimiye umuntu watubajije iki kibazo. Nawe ahandi hose wagira ikibazo watwandikira tukazagusubiza. Thank you.